L'éclateze fist. Iki? L'éclateze fist. Ariko ndibaza, buriya ndabaza Nohe, buriya iyo urwaye ujya kuri centre de santé cyangwa uhamagara vétérinaire? Melody, umugore wawe umufata gute? Mufata nte? Ubaye imbwa wabyuka mu gitondo ukabona uri imbwa imbwa bubwa, ni icya mbere tukora. Mama Queen namurya. Jeannette Nyamenyo namurya. Aribwa n'umuswa. Ntimwanyibye. Bareka nkubwize ukuntu njyaho kugira ngo mfungure idini nafungura akabari. Buriya narize. You need a wife? Eva yifuye ereke oyo okay. Ngukira. Nyuma se iyo bavuze ngo boy na girl bitandukanira? Ngukira. Boy and girl. Boy ndumvamo indege bita Boeing. Guy, ni abantu bagenda muri iyo Boeing bafite imbaraga. Bafite imbaraga, iyi Boeing tuyigendamo bafite imbaraga. Wari wabonaho igitsina gikenesha umugabo wakigiyeho kikamusiga yambaye ubusa? Igitsina baravuga ngo kigira amenyo, kirahumana, ariko ndakubwiye ngo aya mabuno ubona ngo ateye neza, abagore muri bamwirukanka inyuma, ntibizagutanga se ushobora kuba ushaka kumugeza mu buriri Cyane Mukagatare. ugasanga arabishye, arumye, hamwe ubaza kugira ngo ugaciraho kugira ngo urebe ko wakwinjira. Bikanga. Sasa huyu. Umunsi umutigituba Yesu yabwiye intumwa ati nimwikarume mwese batagira utigisundi. Ariko abakobwa n'abadamu muze hano tuganire. Ni ukubera iki iyo umusore akubwiye ati ngwino tujye gusenga, wambara neza ukajya gusenga, nyine uba ubizi neza ko ugiye gusenga? Reka kubwira uti tujye muri lodge, warangiza ukemera ukambara neza ukajyayo, wagerayo ugatangira kwiraza inyanja. Tuvuge ko ibiberayo mutabizi? Ha? Tuvuge ko ibibera muri lodge no ku mazi mutabizi? Murye mureka kugora abasore, mureke kugora abasaza bacu, mugabanye kugora abasore. Hano igendere mutazangwaho nihitiramo. Rekuza amabingo umenga n'inkono y'abatwa. Kwirabura kwanza ndabyanga, sinsa na kaburimbo. Mwebwe musa na kaburimbo mukavuga kwirabura no kukunzo. Reba runo ruhusha, reba reba. Uruhu ushobora kuba wisiga mukorogo, ntabwo tubizi. Ariko reba ukuntu usa. Ese ko igihe bakubwiye ngo usa na mukorogo, ko ari njye ukureba wirebesha gutya? Kwigira gutya se ni ibiki? Urifata n'agahanga gutyo, kwifata nk'agahanga k'isekurume ntabwo ari byiza. Hari ubuhungu bw'ubutinganyi bumaze iminsi bwiharaje, mbona abantu nabo babigendeyeho ngo baby wantonye. Ngo baby wantoye, ngo mbaho. Ibyo bintu bingeza aha, binteye iseseme, binteye iseseme ibyo bintu. Mwabigoryi mwe, ubundi ibyo bintu muba mwivugishwa n'ibiki? Icyakoze n'imbere y'Imana nagera, igifu cye gishobora kuzacomplaininga kikavuga ati: "Nzovu ntabwo yigeze angaburira cyane muri ya myaka 7 atabanye n'umugore." Ariko afite igikoresho cye yagaburiye cyane kidashobora kuzagira ikintu gishinja. Igitsina cyari kigaburiye rwose, cyarariye bihagije. N'ubu kiracyari. Rumeze fresh. Shemana ni gato igumye ifunge defense. Sindi imanzi pe, naba nkubesha, ariko sindabona umukobwa wambaye ubusa. Mubona muri filime, ntago naba nkubesha nyine ni kwa. Nawe ujya ureba hose akunda urumogi. Umukecuru ni ukuvuga ngo yikunda urumogi. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Reba iyi shati rero, kino gipantaro, ariko babaga bafite ifaranga rihengetse. Noneho asa uriya mugore wawe wagiye kwiteresha inanga kugira ngo akubyarire, ko mbona iyo njiji yawe nta n'iriho? Uzazume. Ariko wambaye inkweto nziza, by the way. Ntabwo ari izo, ariko nawe azihoramo. Dukoresha ngaho niza kubwira ati ikintu mwangira niba uri umugabo, niba uri isutwa, niba uri injajwa, niba uri umugore, niba uri igiti. Nabuze ahantu nagufata ahantu hose. Kubera ko wowe nuri umugabo n'ibi by'inyuma ya kamera urarugutwa. Umeze nk'uri umukubada, uri umukubada wowe. Hari igihe umuntu avuga ngo ngagira isuku kandi agiye kurya arizunguza, kimara kurya ukabona kigize gutya kirazamuye, nta no kwizunguza. Ese mbwira, ujya urya inkoresho, ujya uyirya? Ariko iyo umugabo wanjye, urumva mba nayisukuye, kuyirya numva nabirenze. Urayirya? Ihii. Aba baza ari ba nyashi, nta nyashi nkeneye. Anita Pendo se buriya ni ikizungerezi? Eh? Anita Pendo Eh, ni ikizungerezi? Ni ikizungerezi. Igisupusupu gisukari majyani ikizubazuba, uretse ko natamwemera. Ntabwo wamwemera? Oya. Buriya Anita Pendo ntabwo wamwemera? Oya, naramumakaniye, yari seriye rwose. Yakubwiye ngo iki se Anita Pendo? Namwe ngo arankunze, ntabwo ati ndakwiyamira. Umugabo ari gushyira mu rurimi Ngukira. Uba wumva neza ugiye nko kugira gute, kuzana amavangingo, ukumva ugiye nko kunyara. Ubwo se uzagira umunwa kugeza rya? Abantu babikorerwa cyangwa se babikorewe barajya muri comment batubwire ni nimero udashobora kwibagirwa. Hey! Yewe, ikaba ari n'ikintu gishobora kuba cyatuma wumva umuntu atandukanye n'abandi bantu bose mwahuye, ibyo bintu ukumva urabikumbuye. Iyo utambuka amazi, wirinda gutunga agatoki ingona. Ukura uri mu gihugu cyo mu ijuru, usanga igitsina gore icyo ari cyo cyose ugenda ukereka ko nta mugabo kuri iyi si ugikunda amasugi. Wa maco wa majwa we. Genda ubabwire barongorane, kuko ibyiza ari ukurongorana, nk'uko intumwa yawe Pawulo yabivuze. Ngenda bivuze, ni pasiteri wigenga. Wa mukobwa we, ni ukuri ko Imana ashaka agahungu mwiganye, ni ukuri mwisungane, mwigaranzurane basi rimwe ryonyine. Ikibazo ni uko buriya bintu iyo umuntu abikoze birangira biraryoha. Sasa huyu Wajya gusa hajya wakoze kangahe? Gatatu. Kuri nde? Kuri Mama Queen? Kuri Mama Queen. Mama Sandrine ni kangahe? Ni kenshi kuko twabyaranye abana. Kuri yawe nta hana, ni gatatu, mushenzi. Ujye kumuhana wihanukiriye. Umuhana kibyeyi, ariko kibyeyi, hana kibyeyi, ariko hana ki. Nongera ndire. Umva nani, wowe muri Witwa nani? Uyu muntu turarwana ninkunigira muri kamera, urumva. Nyine ngusobanure. Ndakubwiye, wimbwira ngo nitwa Banza wumve. Niko ni ryari wigeze kumva Kayita kuri Njuri alias Kanyombya yitwa nani? Nitwa nani? Urampa 500 nuko numa 1000 nguhereze, numa 2000 nguhereze. No ibyo by'amasezerano, amasezerano turayirengagiza iyo byageze aho ngaho. Niba twarasezeranye tukambarana iyi mpeta, nkaja ku murenge nkamanika akaboko ngo ndagukunda pe, byose byose. Ariko iyo hajemo ubukene hakiyiziramo n'ubukire, njye ndakunda wa mukire, weho w'umukene nkwanga. Abana bari bazi imibonano mpuzabitsina koko kera koko, mu by'ukuri ntibabagaho se, ntibabagaho. Wowe wamenye iby'imibonano mpuzabitsina ungana iki, mukecuru? Mana yanjye, nashatse ndi mukuru, ndi umukobwa mfite ibanga yanjye 18, ariko nari nguze nyine, ariko sinari nzi nuko binanyoza, ahubwo byandeye n'isoni cyane. Kanyombya wa gavuraga imbwa, uyu muntu baguhemba amafaranga akayaguha, wenda muri kumwe mwabonye ikiraka. Uramubwira. Ese unywa inzoga? Oya, ntabwo nywa inzoga. Unywa itabi? Sinumva se nawe uri umwana w'Imana. A few moments later. Yaka, uyu mukobwa hari ubwo anywa inzoga? Umukobwa n'itabara. Aya mata uri kuyabona? Aya mata uri kuyabona? Urazanye amataye? Alo, aya ni amaki? Oh yes. Aya ni bayita amataye bebe. Oh yeah, here you go. Amatsutsu. Aya ni amatsutsuri, urikumva? Ni amatsutsu. Oh yeah. Ukuri ndabona warabyibushye ngiye. Ego kutumye nirya ndimaze, ndumva mvuze uko mbigenza. Unjagaraje muri mayindi, urandangije mayindi yayoze pe. Happy New Year. Happy New Year! Tubifurije umwaka mwiza na Happy New Year! Bamaze kugira amaherena ku uzaba batangiye gupanuka ni Iherena ku zuru, ku gutwi. Aha. Ariko kamera ntabwo ibyerekana, ntabwo ushobora kubibona kuri kamera. Irimo kubyerekana. Ndabishaka nkabireba kuri kamera, ntabwo njya mbibona. Reka wishyizeho agaherena gatoya. Ariko niko sawa. Yeah. Iyo uza gushyiraho se rya herena ry'inka. Ese Nzovu, kuki ukunda gusambana? Shabyiboneza, hari igihe ese hari nk'igihe njye buriya nzavugisha ukuri, sinjya mbeshya. Hari igihe urabona umugore yabwirije, kuko iyo yabwirije na nijoro aragukatira. Aragukatira pe. Iyo arimo Yije arasenga. Mu masengesho, cyangwa yaba yagiye mu butayu, kajya gute, ntabwo wamugusha yagiye mu butayu. Tu demafolo, nzakuvura indwara zikire. Imana ifite ububasha n'ubushobozi bwo kuguha ubuzima buzima. Umugore usenga aragukatira da. Hari ibyo bita gutera inkokora mu buriri, abarokore barabikorera. Ngukira. Ese wajya kuryamana n'umugore akagukubita inkokora? Iyo rimwe na rimwe yagiye yinkubitaga adashaka ko mwegera. Ukajya kumva ati Yagiye yinkubise, noneho mpita mbyuka, ndamubwira nti ndagiye, ngiye kwinywera icupa, mpita nigendera. Wararinyweye, ariko uwo munsi ntabwo wagiye mu ndaya? Indaya? Nese ko yaranteye inkokora, nagiye ariko nakoze kamwe.